Mano, ubu tuvuge ko abantu ubuse niye ndaya yakize umbwiye ati iyi ndaya turayizi yari indaya ariko afite etaje afite business niye ndaya yakize uko ubizi nta ndazi nyine zibaho nizi bivuge avuga ati njye nari indaya nahereye kuri desa kwa kundi abantu bavuga basinijari ngo bahere ngo kwigira imwe ngo ibiki n'ibiki navuga ati nahereye kuri desa ntangira desa biranjya ndi mu ma m ubungu mfite etaje mfite ama business ngabagabo ngo bandi imbere ngabagabo ngo mu muhanda ariko nk'umuntu waturanyije bari abana ba CTU kuki yatwabagabo bacu bose kuki yatwabagabo bacu bose agasiga emagweja ibimonyo bari ibiki egari n'igihe ugenda ukareba ugasanga bavuga abita abandi amagweja niboyo kigoti abagabita abantu amagweja usanga ariyo magweja ubu nanjye oya nanjye ugira ubugambo furikisi mana yawe oya nanjye mu magweja ndi ntunkuremo twasuzi ngo tuvukana n'abahungu bagufi ariko se urabita abasiti ushingiye ku ki nta modoka nta kazu nta ki uraba umusiti yu mu mutwe ni vide arahari mu itabi uraho uri mu bintu by'amayoga by'utwuma tw'igihumbi warakwita umusiti washingiye ku ki njye ntabwo nababara biriya bintu nta kintu kimwe byambabazaho ahubwo waniga mwarakaye mwarakajwe ni iki habaye iki barakwita igweje ukababara Hoya, uracyavuga utucika intoki ariko disi ni ubutamenya ntiwamenye Samsung 250 twakuze n'ibya bikoresho bya elegitoronike karunduruje nari kuva ku nganda zabyo ibyo mu rugo do flat screen kuva kuri pusi 32 kugeza ku za rutura 85 kandi tugwana n'ibikoresho bya DSTV firigo zacu tuziguhana na compressor ifite garanti y'imyaka 20 kuko tuba twizeye ko uzayikoresha igihe kirekire nta bibazo guteza imashini zifurazo nirurangiza nizimwufurisha imyenda yawe ikagarura ubushya bwose nkawe utayambaye zikaba ziri dijitali nkaho ntacyabaye ibikoresho byose tubiguhana garanti y'imyaka 2 simbukira ku iduka rya Samsung 250 rikwegereye uyu munsi nturenze wigure ibikoresho byo mu rugo bigezweho kandi birambo udahenzwe i Kigali ni mu nyubako ya KCT i Nyabugogo Gisimenti na Giporoso ndetse no mu mujyi wa Musanze i Narubavu sura imbuga nkoranyambaga zacu Instagram X TikTok na YouTube hose twitwa Samsung 250 i Rwanda kandi ushobora kuduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp kuri 078 3168 91 Hoya, uracyavuga utucika intoki ariko disi ni ubutamenya ntiwamenye Samsung 250 twakuze n'ibya bikoresho bya elegitoronike karunduruje nari kuva ku nganda zabyo ibyo mu rugo do flat screen kuva kuri pusi 32 kugeza ku za rutura 85 kandi tugwana n'ibikoresho bya DSTV firigo zacu tuziguhana na compressor ifite garanti y'imyaka 20 kuko tuba twizeye ko uzayikoresha igihe kirekire nta bibazo guteza imashini zifurazo nirurangiza nizimwufurisha imyenda yawe ikagarura ubushya bwose nkawe utayambaye zikaba ziri dijitali nkaho ntacyabaye ibikoresho byose tubiguhana garanti y'imyaka 2 simbukira ku iduka rya Samsung 250 rikwegereye uyu munsi nturenze wigure ibikoresho byo mu rugo bigezweho kandi birambo udahenzwe i Kigali ni mu nyubako ya KCT i Nyabugogo Gisimenti na Giporoso ndetse no mu mujyi wa Musanze i Narubavu sura imbuga nkoranyambaga zacu Instagram X TikTok na YouTube hose twitwa Samsung 250 i Rwanda kandi ushobora kuduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp kuri 078 3168 91 Nizere ko nanone mumeze neza muri n'amahoro ibyo mukomeje gukora bigenda neza nitwa Irene Murinda habi kasha makokero cyangwa se Mordekai ijwi murumva ko ryahindutse no kunyihanganira maze iminsi ndwaye
maze iminsi ndwaye buno no kuba ngarutse mu kazi bimeze nabi cyane kamobile mane kanyuse shabye buze ngo ngura gasosira wapi wambwira ngo simire ko gukora ikiganiro ngikorene eh gaya ngo rero kora no yahindutse yahindutse kabisa azamba ako rero buriya use wakabumenya nakwetoke sere kwa gakame shiramo nyabo kaba kamenze n'utagashiramo ego kwetoko niko ako habo uzishinga bana babara ubusaba bafite uko bateye yawe ivugire ahugeho ivugire shuma ahugeho nkumbuze kurya inkoko yawe ha urande byubona umbona minkoko shana hamwe nago ushima ubuze nchimike none se niki tashima urahera ngaho gaye ore ukavuga kuti ego yambaye ibintu bidahishiba n'icyubahiro se nkore sajari koko ubu koko nkore sajari ubu nkumbuza kurya imivupa birakumarira iki Irene nyamara nagukunda amahoro. Cyane ko nirwariye n'ibi giripe. Kunkumbuza imisozi. Shaka imisozi. Kunkumbuza imisozi. Urikunde ukamaramo umufupa mani. Imisozi n'agasinda. Aze kamubwira. Njyewe ni njye muntu wa mbere. Ni proud y'ukuntu nteye. Ese frigo ufite ibiro bingahe? Cyakoze meruka ku munzani yashize nk'icyumwe n'afite ibiro 50. Ako nongeye nabuze apeti none biraje bishire kabisa. Wowe burapeti? Nukuri. Abantu nkawe murarya. Oya nyengera muri saison njye nigiye ngira muri saison yo kutarya nkashaka imiti nukuri kwimana. Wallahi. Warahi koko. Zansoka nurebe nukuri kwimana. Babarira. Si turi hano kuri hano mo ibabwira akora gacike ni iki? Ndebe ko kabasha. Ni nka Marado. Eh. Wallahi. Eda ko abasha. Nukuri kwimana ko nabasha. Ngo gakora iki niki? Aga chicken leg. Ninos. Ni iki kindi? N'umuceri. N'umuceri. Uranywa iki? Ndanywa sweet wine. Uranywa eh nibyo uri bumwe. Nago bimara. Nago bimara nyine n'ukujya turebe. Kugira ngo du testing. Okay. Use. Ishyura mbere. Use. Ishyura mbere. Ishyure mbere. Dukomeze ikiganiro hano bishyura mbere dukomeze ikiganiro nene suba ku buryo useni mubwira ngo nakore komande ya Flix akaba wakoze ari kurishyura mbere mana rishyura mbere uyu nta kibazo hano ni kuronomo wezana nimero mane tuhamagare apeto wasanga ruke ngiye ariko nago nibashaka nibigore mana ukuri kw'Imana kurya byarananiye pe bisigaye byaranze ku buryo nyine ntabwo dushaka nonombe biba bireke zana nyine turebe ese urota guhaha ikintu icyo ari cyo cyose cyaba original giherereye muri Amerika, Ubushinwa, Dubai cyangwa ahandi unyuze ku masoko akomeye kandi yizewe karundura nka Amazon, Alibaba, eBay, Apple n'izindi akira igisubizo dore ngiki iguriro rambagize icyo ushaka kuri ayo masoko rero ubundi utugane tukikugezeho mu minsi irindwi kandi dashobora kurenga 14 dore dukorera hano Nyarugenge mu nyubako ya TCB Town Center Building inyuma ya Simba Supermarket ni floor ya gatatu cyangwa se Western application yacu muri telefone yawe iguriro shopping ukeneye ubufasha bwihuse duhamagare cyangwa twandikire kuri WhatsApp 0 7 8 18 16 18 0 umva aka kantu ushobora kwishyura 50% andi ukayishyura icyo watumye kikugezeho wajye kwipimira ku birenge byanyu ibintu byo kwipimira ku imisosi kigali ariko ye kigali harananiye kwimasumba zantu ngomba kuba ndi kubu sino kigira peti sha nago nyikigira peti pe kandi ni mu gihe cy'izuba kenshi zo ni inzoka yego rwose yabo rwaza nizo mibe ziranyishe sako baze imbare ikintu nabonye gisa nabi kino banye gisa nabi shako shako sene navuga amgana ageze kuri hotel abuza adresera nihamagarire nihamagara umusoka nge nta gusanze izina ry'Imana sinazagaruka
wasanga ataragera mane aso mugari kora abantu bagira ibyago uwo muntu uwo muntu akuzana kuri udahari gute unakuzana akuzana kuri udahari gute uzuriratse kuvuga zarenga umuntu uvuye nk'ikigara ajyanye nk'agakuriye nk'igisenge aba bigomba ko umuntu bayishyiri abahari akayakira yego hakozanye delivery kiniki ya nawo hari kusuko nari kubyumva nakwambi oya mugiye no kuri kumana delivery like umuntu dushiriye kuriye yego ataraho agomba kubari yego huzo ibishanga bitanitanye ntiyajya handi iburirwa irengero yajya heza urumva nyirayo bashyize amazina n'ibiki n'ibiki neza mu gidasanze nyirahari shefer ajugunyaho ngo uyu muntu ngo mumve kumuhamagara murebe igihe usanga nanoko niko ibintu binagenda nirikuriye niwe wishyura moto noneho shefer ajya ashaka kwirengagiza ati kanyishyure ino nimero araza kuyansubiza ko hari igihe usanga nimero ya telefone yazimye sawa mugane yo disi umwana agahagarara ahubwo hari igihe ugira imana ugasanga yakoze umukobwa yanze kumwishyura moto useneta nkuvaho izina ry'imana abanyerondo niyo batabaye ariko nanjye n'umusani numvishe ngafata icyana ngakakibwira ngo reka nzane ngo umupira akamusiga nko ku muhanda agahita agenda ngo ajye kuzana ngo jampa ngo harakonje agahita yigumiramo uwo musani sinamuvuga niteranye ariko shatatu twara ababonye ngo ndaje ngo mfashe akamoto ngo utege amatanga abishye kristiza inshuti yose nuko bigenda kristiza ajemo gute we none se nge izi ndamuvuze ibintu bya sekoma ubwo kuko byari ngombwa kubivuga mu bantu arabasekomangura ahubwo arabasekomangura wahita afunga akageti akavuga ati atavuga ati kanza n'umupira iniguka azayibona barashe ese ubundi ku buryo wajya kureba umuniga nta mafaranga yo kwishyura ya transport ufite ubujyanye neza aba uri umuhe byose yaze umwishyuriye iki n'iki ugiye kwishyura uwo muvu n'uwe ariko ashaka ngaho yaniga nayo iba iri kugukoresha nk'abashinwa niho bakora bataruhuka ibaze gutwara niho gutwara kashi pawu ugatwara n'ibitsinga n'iki n'amatara ariko hari ukuntu arya n'iki babandi ba rege izanaga kashi pawu ugasanga bifite n'amatara ugiye guhita ucomeka mu iki n'iki ariko wowe batware kashi pawu batware n'insinga n'amatara mwana ngo hakunde hashye ese gahubaza akabazo k'amatsiko fri urambaza iki akabazo k'amatsiko mbaza ukunda basiketi zikipe twa rege ndayizi uri kumva ikigo cy'amashanyarazi cyitwa rege nacyo urakizi bitandukaniye naho bitandukanye ahantu bitandukanye nuko kimwe gitanga amashanyarazi ikindi kigakina umupira none se sibyo we rege ifite ikipe nk'uko siri guseka ikimwa siri guseka ikimana wasake igakora iki wasake igakora iki mirukane n'abantu bitwa ba wasake oya buriya rege ni nk'uko wavuga ngo polisi ifite ikipe ibora nk'ibyo yego urate n'igihe nuko nuko nagusezaga mba nkuzi ushaka ngo mpapishe ntabyo gupapa afisi niba arimo ngo ndi a fikisi aba ari muri a abo aha ni iki ni abajepe cyangwa ni abafundi ni ubwoko bw'amaraso oya ndi onge aha ni o amaraso yawe zeru yiruka ubu ni o ni uko uri kwimangira wenyine mfa kwanduza cyangwa unandure ibirwara mbonye bari ibyanye n'ihinge ku giti cyanjye ubu ni ukubeshya baba aho ngubu ntabwo wabatera sida oya wowe mashya wanduza ndetse ko nta muhungu ni iki ntibereye aha njye nta muhungu nditamo harya ngo uri umutinganyi njyewe se ibintu mwazabiretse we ese abatinganyi ni abaki ako disi ubwo warabaye umukobwa mo gake kera wari agahungu kuzuye byagenze bite ntago ari uko ntago ari puresha y'abantu uko mbishaka ngerega nabi ikintu cyose nshaka
Je nshatse nakakitinga nk'umujama mbishatse nakakitinga nk'umukobwa. Nago rebe imataringa ngibyo abantu bavuga ngibiki? Abantu bavuga kuri umutinganya ariko. Bashingiye kukize. Kuko ambaraga imyenda y'abahungu nitwara n'abahungu neza neza. None se nyine sumva ko ari uko nambaraga gutyo ariko si uko nari umuhungu. Sarangwa nanubwa. Kandi rero namakuru yari hari abakobwa ngo muteretana. Ende. Ngo amativa ngo mukundana. Sugo uwo koko niyo natretana natretwa ukobwa imati. Matimbura hazi. Ke baba data irene uranyanga. Ni mu mutara. Oya hari amatimba yahanga mu biryogo. Nyamirambo soazi use. Uziko nameze? Se ni nagurira. Mu gitondo niho ubwo ni bundi hari ahabaye shift. Wa ninjoro avaho mu gitondo ajya aho nagwa uri cyana ku muhanda. Rekereka. Mara haba shift man. Aragana ngo ndaguca mara wari Nyamirambo. Cosmos. Cosmos. Nkara nko kwisoko noneho. Ujya hese? Ho nanje. Ujya he? Niho nanyuze. Kubera ko ku muhanda Cosmos uri muhanda nta mutiyaje ya haba saa 3 saa 2. Mutiyaje man. Mu masaa 12 saa 2. Noneho inyuma yaho rero mu twa daratwa tumurika. Turatwa dukubo. Eh abaye bakoga man. Cyo nibaze ninjoro nahaciye aravuga ngo baramfollowinga ngo nimbatemo nagase ndabatamiye iki ko nubwo muranga reka ntacyo mbarusha nubwo ngiye iwacu eh nawe uri ndaya oya ndavuga nye warabiretse avuze ko nubwo utaye wanyu ngo nawe uriyo nikuvuze uyu munsi uraza kuba muremure ntacyo mbarusha nubwo ntaye iwacu wa nyine like bashaka kumvisha ko wagafashe eh ariko bora gafashe ese arubwo birarega karakazi karavunanye nuko irene uyu munsi uraza kutubana muremure nuko karakazi karavunanye ugiye nubwo ibyarengiye kuvuga nubwo mfatiye mu nzira simbivuga nangiye kuvuga ko nsaga bari abana bahagaze nk'abagirira impuhwe iyi nange nabahaye nabahaye nukuri ibaze kwambara imyenda nk'iyo yawe imeze gutyo wenda uwe nuko uri muto cyane usanzwe uri na munini ubu turi kuzuba naribi bro ukava saa 12 z'umugoroba ntabwo nzuko umuntu abaclient nese umuntu abayabuze icyakora kinyi sha mwana agasake ndakijoro aba hari ikintu kitwa imbe nese baba babuze ikindi bakora tuvugisha ukuri ibihari watuvugisha ukuri sije kandi twazanga ubuzima ninsaze ninde ubuzima ninde muntu mu mateka yigeze kuvuga ku buzima bworoshye kuki umwana avuka karira n'uzi gakazi kabuze karabuze ninde so ufite akazi ubu tuvuga ngo ngafite akazi none umuntu ubuzi neza ko 100% batanamwirukana cyaketse wikorera kandi nabwo ejo business yanashye cyane ukorera inyubako igafatwa ukabara n'ikintu ukuramo urukumva ariko mani n'ujye kuvuga ngo ubuzima burakomeye kuryo wajya imihanda kera no kwiyandarika mani ntabwo wemera excuse y'umukobwa uvuga ngo nabuze akazi njya kwicuruza ntabwo nyemera kubera icyo utayemera kuko ntabwo kandi uzi neza ko ubushomeri mu rubyiruko ari bwinshi none se nyine ni usubize ko ari bwinshi yego kubera iki se utagenda ngo ababandi bose batari muri ubwo buraya hari akazi abenshi n'akazi bagira urukumva kandi no kuba uwabura akazi biri nomo nta muntu bahahorana akazi ushaka kubona no munsi bikanga okay nese mana ubu tuvuge ko abantu bose ni henda yakize umbwiye ati indaya turayizi yari indaya ariko afite etage afite business niye ndaya yakize uko ubizi ntandazi nyine zibaho nizi bivuge avuga ati nge nari indaya nahereye kuri desa kwa kundi abantu bavuga basine jari ngo here ngo kwigira imwe ngo ibiki ni biki navuga ati nahereye kuri desa ntangira desa biranya ndi mu ma M ubu ngo mfite etage mfite ama business atubwira ngo mfite business runaka nakuye mu buraya ngewe ubwanjye shabiragoye tumenye ko iyo business yunguka tuyiyoboka ari amafaranga ni umuvumo unahereye ku ikarito abandi tuye nahereye ku itireyi y'amagi undi ati nahereye ndi gutangira thanks izina ry'imana amafaranga uboneye mu cyaha ntago aba arimo umugisha mana ubona akwamugani koko ntandaya z'inkire zibaho oya amafaranga ari amafaranga nkeka ko abaraye wende iyo bamaze kubona amafaranga batabita indaya babihindurira amazina wenda bakavuga ngo ni abasireyi Slay Queen se ni nago Slay Queen ari indaya rega nago bivuze indaya uvuga ni urugero nago mvuze ko Slay Queen bivuze indaya nago mvuze ariko ari ukuntu nyine iyo umaze kubona amafaranga nta muntu wakwita indaya ubwo wakwita indaya ufite amafaranga yes oya ako se nta mukobwa ufite amafaranga bakita indaya no aho nigaramiye
ahabwe umukobwa w'umukene w'icuruza niwe bita indaya ariko umukire w'icuruza ntibamwita indaya bashaka kutabikwita ko wenda ari ikintu bagushaka si byo kuko ufite ni boss redisha ye babita ba boss nakosore ngiye sindi bwinjira muri no operation babita ba boss redi ako reka mubwize ubwo ni oya nanone ntabwo twaba nanone ntabwo twacerega urubanza mana ariko nibyo nyamara ntabwo twacuruza ngo mwite indaya ari umukire mukire kazi atubireke naho barahaje aba bakire era none da umuntu agura inzoga y'ibihumbi 1500 urabonye bagura umuntu gute abatari umukire ese ava mu mufuka gute nanga ava mu mufuka yega amafaranga bafite kano kitwa visa card aho ntago ratunga visa card nda uzuko ngo nguki uracyikira kuri mobile money mara guzino bankoreba era boro barayifotora bagakura amafaranga shaho eh bigeze konyi bakabisa bayamazeho hari ari angahe sewe nacyo bajyanye nacyo bajyanye ngenda narufungisha agate muzangere mwa doka hari muri ka kabagirimo eh ebana baragiye baragafotora bakora ubudolari ari mu 10 yawe agate chumira yero twaye nagara urwanda jyana oho hano batangwa na kari fundi kuri equity urumva kare kuko nibyo nagusobanuriraga ego ariko nyine umuntu nago twaba bre bari aba baby nago twaba bre ntarango byerega nago twaba bitindaho biri nomo abantu bose igihugu cyaricyo cyose kigira abo bantu tu temerero kuri aba kuri amirimo ikiza I don't think so kubera iki nago ngiye nago amafaranga avuye mu cyaha nyagiraho buse abacuruza umuge nago bakira nubona umupusha yudo nubona umupusha yumukire nubona umujura w'umukire mana amafaranga yo mucyana nakye kimwe kugezaho n'ukuri kw'Imana iyo uvuga abajuru uvuga bahe barabashikuza amashakoshi telefone amashakoshi imyenda yange barano barayimaze urukumva sha mana baranye niwe nita abajura se niwe nita abajura nyine kinango kiramenya abajura bari bariye nyine bara nyine bari andra harabajura bakira nyine babasikama bakira tu bya papa are papa amanda na makote byirwe binyereza imitungo y'igihugu sha bya papa are ni byande we titeranye yoreresha bara abana suburani n'abajuru ugira ngo bara ninyiga guhuma ninyiga guhuma hari ibi papa ari ibi papa bose binavuga igifaransa cyinshi cyane kagogora abantu barase bibi we ariko nyine amafaranga yose avuye mu cyaha ni ukuri kw'Imana umuntu akize shanu umwe ku ijana ariko amafaranga yo mu cyaha nyine arabiha tu kivumbi king yize kumbwira ngo aba bahungu bafite dread bambara amasengeri n'amapoketi biba nibo twita abajura ariko bari abana ntabwo ari abajura ntabwo ari abajura ati abajura beza bambara amakositimu baba bambaye nkawe aha nibyo ati bambara he was right bagashyira n'agaclavate ku buryo ubwawe umugezi imbere oya ngo ahubwo ntabwo ngo uramwubaha cyane agafone ugashyira no ku ruhande agatelefone ugashyira no ku ruhande ugashyira no ku ruhande ukaguhumekamo gake uvuga ati ndi kumwe n'umuntu agatelefone ukagashyize hariya ubu rero abantu ukabinye kubita abajura baranabashakisha ubuzima umuntu ashaka kubushakisha kwangiza noneho ukavuga ati si umuntu ukiba outfit man uwo babajwe n'abakwibiye utwenda gusa wari wanitse byihorere rasikaritse nakwambiye wari uri wameshe ne barakukumba uri wameshe imyenda yose ajye kuvuga gihari undare wanyu ari ahantu utuye ntabwo ari ahantu ndetse nabigenza gute ari ahantu ntuye ibemu bamuhita ngo nihaba ariko ni heza mana ariko nyine hayo hajemo ikintu cy'ubujura warameshe umunsi wose hari ukuntu ureka kumesa ukavuga ati nzaba mesa nyine yimesere rimwe ubundi tumesa umupira umwe ejo ukamesa undi nyamuvu kuko igipangu banumbaze ngo wacishamo igiti byo bagatwara bakagapira ejo kanuye akangaka nakanitse ndi kureba nje nkanuye navuye muri dushe nambarira kunuza ku mugozi sikusetsa mwana nanahumeka se ego baba ubwa bwa grafre undebe ngiye koga
akavuga ndigendeye mani ngiye ndiko ndi gutinda nkava muri dushe nde pass umugozi mita nambara mita ncomoka yewe nguri ku imana gaya nguko rero ubwo urumva kuri bumi 10 byiki ase nena kutarama amafaranga cyana yakunana kuri tereko nkayago wagira iki nana kuruta nkagwanye sindi wowe zana nyine angahe ayo aruntaje bari yuma angahe Saronsa byumva 10 bari byimahubwo. Bahinze he? Hm? Bahinze. Aha ni Kigali mu murima se. Nyereka ngurima gure nkumare. Ako ko guhinga uyu kubikangisha. Aho bahinze wagiuka hasi. Asinye. Ka mafaranga yabuze. Amafaranga yabuze cyane. Kuko muhinza hingira arije 700 sha. Eh. Yes, ako sha bahinze barago. Ubimbyizi sha kwinje. Ubimbyizi, ubimbyizi nkukoze. Eh. Ako cyaze suweje 700 imane. Nirizu. Cyaga baramwongeje yabaye igihumbi. Sinibuka yakomeruka ni 700 ibaze shamagana 700 this eh cyaba bibabaje subwo azagera kuki iminsi ibiri nibwo ushoboye guhaha rero niyo mvura niyo mvura kugira ngo umwana w'umuhinzi azakore nka se nka nyina cyangwa utyo acomeka kazi Kigali akajya Cosmos ijoro bakamuha kibiri imibyizi urumva ari ingahe akoze kubashyigikiye nkaho kambyihore ye barambabajega narabitegereje we birababaje n'ubwo ari kuambere ngera kuwanyu n'ubwo ni n'ujye kunegura ngo tucire ubanza cyangwa tugire iki n'ubwo aba bana babitwa amazina mabi ariko bariho ubuzima bubabaje of course ariko nanone ntago ari igisubizo cyiza to be honest ntago ari decision ngiye nayo jya uvuge ngo ibiki ko utabaciye mu mafaranga y'ubuntu yempari kare kuvuga bataraguza raguze oya yiwa amafaranga utana ukafata amafaranga ukabahereza abahereza mana none uzika nkumbwiza ukuri mu gihe wumva ko nakintu we wabikora wikirwa wagiye ni muherero ziki uraza kubikora hiki nago umuntu yabura akazi ntiwabura akazi ko mu rugo ntiwabura akazi ko kuvomera amazi abantu baturage bakagwa amafaranga niwabura akazi ko kumesa niwabura akazi ko gukubura mu muhanda urukumva abantu b'ikigara benshi imihanda ibisa neza abantu barayikubura mana ntabwo wabura akazi pe akazi karabuze sha umwana nayo byihorera yagwidegire byihorera cyagendo karabuze nyine nange se kubona gigi ko ari ibisazi kujya muri hano curanga abari gigi ariko shacyazi musanze akintu nakoreye musanze arayibonye cyango uraho gusinzira utazi ndi gukora ndare musanze none se nago postinge uvuga ngo umusanze ngo urahatwitse nakongoye bajya kuzana za kizimya mwoto kibaba we baravuga ati bafure zirashya ninge muntu akoze muri show bafure irashya nakuru ko imana zabaze Bulldog yari yagiye kuririmbayo naracanze ibyuma biranuka baravuga ati harahiye bazana indi bafure nyine mise numva ahantu dijijwe go rwawe Oya. Izari zari nazimenye bagurishashe. Kare Flix uri aga. Nokuri ku imana. Uracuranze mena bafure. Bafure baguze inshashe. Nge navuye bari kuvuga ati turagure none niza muri China turaguriza yuko nizingiza zazimenye jo bundi. Eh. Kuko kwa gatatu zasera njanye na Arto. Kakana nubwo ari gato kamena speaker. Speaker. Ndazimena baravuga ati muza nizindi Bulldog na yari araho ngaho muri veste ni ari investeur ni biki yego muri changing room aravuga ati uwo mwana ni utwitse bafure ndi komba arambwa ngo nese flex ngo ugwa ndapafaminga gute naga ati ubu ngo bari kuzana izindi nshyashya zigeze hano hirya ariko ewa nazi ngo ni abanyamusanze ko bari burebe se baraza kubwira ugiye gusubirayo kwa gatandatu zasubirayo arakaye narakaye inama ikintu nacyo murabona rega warakaye none urabica nacyo murabona eh sine naze uracyari mu bigize ngo yengo bapushinga ngo no gutanga ngo mupushinga ngo ni iki ni iki shumukore muvana ibintu byo kugera mwimbebeza kwa boss wiki mukore eh byo kugenda mwiyambiswe n'iki ngo mugiye kuwatamo ni eh ayiwe ko ngorariko Ninde muntu wakoze barangiza akamwimeho kazi? Wapi? We nta umubosu uzahangora ngo akazi. Never. Mu gihe nge nari ikimuga ngo ugiye kuba amafaranga y'ubuntu nta ndi bukore. Shari wanjye biragoye. Turasi. Kugira ngo iki niki? Wapi? Twe turakora Imana ikabiduramo umugisha mu buceri bukeya.
Oya mu buceri buke yatwe turapreciatinga umuntu yagwaye opportunity akayigwa batabishaka bireka. Naga umuntu rega bari umwe ngo nzakugeza yo mane. Urumva? Naga umuntu bari umwe nzakugeza ya bra. Aha. Atajya wize, yawizera amaboko yawe. Izagufasha. Izamfasha byatari. Ariko kazi karabuze. Shaka harabuze. Akwizera bikanga. Akazi karabuze ariko mane. Sometimes natwe tubigira mu ruhare. Urukumva? Wena shako nko kujya gukora ahantu nkitwara nabi urikumva next time ni bamakazi cyaka nkwe nk'urugero ko kuntu ugibona nk'ibibebe nyine cyabijama bikora mu rugo tu icyano kakizana n'icyo mu cyaro kitazi no koga cyakigerere hano Kigali cyatanya ukata mu maferuje n'ibiki n'ibiki kigagate hahiye bro agatangira kukwiba mupeta kakunanira ebana none waba uri nko kumukorrectinga nyine kwa kuno mupeta ashaka gukora amakosa n'iki mu rugo akavugireje ahubwo mukaburana umupeta akagushyanukaho niko kuntu abantu bagenda tubura akazi uwo mwana yagiye ntushaka kumugarura kandi imana abantu bapeta ibituriza akagenda ugasanga cyambaye boxer yawe sha ugasanga wagenda akipima imyenda yawe kiginga sha akora apeta ibituriza mani kurya akora ha boro akazahava mani bari kumuhereza n'igishoro tu akavuga ati tubere mwana mwiza fataka m uzirwariza urebe rero hari umukozo wo mu rugo nzi yavuye mu rugo rw'abamushyingiye ibaze sha cyamushyingiye kabisa baramuga ati tugukoreye ubukwe tuga gift yego cyaza nibyo kabisa kuko umumere wa niwa mubereye marene ibaze we yiwe hakibaziye muvu umwana mani yakoze naga kokeze rahiye umuniga wewe washatse nini ga danje tu yararangije kwiga muri hariya nangiye kubivuga byose ariko nyine nuko byagenze umve kuntu ashaka kwera umwana mwiza ariko tutari kumushyingira yego umwana mwiza cyane ari ibipeti biza bigera ahantu bigatangira kwigira ibya danjemani ku buryo n'abana bo muri urwo rugo atangira nko kubima nk'ibintu bavuga ati ngo dushaka imbuto kuvuga ngo mama we nabyambwiye subira hari mayi ine akabigira intambara si n'umuntu ura ibintu akabigira intambara hakaba muri famiye eba nakibera home chilling ariko iyo umuntu mani nyine akenshi nitwe dutuma tubura opportunities urumva wigiye ukikwamira ukituriza bavuga ati kwera icyo ukagikora bavuga ati nuve mu rugo ukaguma mani ninde wakwima niyo mwana niranwa cyangwa iki ashobora kukubwira ati jya gukora ahandi akavuga ati uwo mwana n'umwana mwiza n'iki n'iki akakorera kumanda akandi kazi cyangwa se bakanakongeza uzabe nka babandi bita abantu intuza abo ngabo bameze nk'abantu bita abantu ingwe weja weja sha ako se wa mugani ko nabonye abantu mani byabarakaje we n'abagweja se ako yisha wa mushaka mu mushaka w'ikimara oya nabonye hano ngo byabarakaje yisha ko twiteraga blague ehe nyine ahubwo nabonye hano byabarakaje mwana yaba niga barakaye cyane twiteje wundi hari hahiye azi ko mwasaza kumuza akamaro k'ingweja mani ingweja yarye ni igweja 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 mani igweja ira boro iproducing enuza amapamba sibyo sizi nimba bizo ira producing amapamba wangiza wakwita igweja ukababara ntiyagira umuntu uvuga muri Kigali kazi umuntu uzi tu nyine uzihinga se kuba igweja rega hari n'igihe ugenda ukareba ugasanga bavuga abita abandi amagweja niboyo Tigoti. Abantu bita abantu magweja usanga ariyo magweja. Ubu nanjye oya nanjye ugira ubugambo Felix mana ya. Oya nanjye mu magweja ndi nunkuremo. Njewe nanjye ndi mu magweja. Na uri igweja. Ini bimonya wowe ari imonya. Na uri akamonyo. Nanjye ndakagweja n'akamonyo bicyari mwawo. Kubera iki se? Nta muntu rero ukwiye kwitwa ikintu kitari umuntu. Oya. Unyise igweja sinababara. Kubera iki se? Njye mbabazwa n'iki. Ngize Imana nagira ako kamaro nkajya uzi amapamba ko nawe yabuze ari boro y'insazi muri kwa muganga. Njye wanyita igweja nkababara. Arasaze. Urasetsa. Sinshaka kubabara. Wareba abana wenda twakita atara wenda tuvuga ati ni abana ba danje. Ariko ntuza babifashe n'aba bantu. Aisha.
yitangiraga urugero avuga ati abatipe beza barebare bameze neza bafite ubwenge babajyanye muri sitiyo kibasujyaniye abagabo rwose twasuze ngo tuvukana n'abahungu bagufi ariko se urabita abasitiyo ushingiye ku ki nta modoka nta modoka nta kazu ntaki uraho mu sitiyo mu mutwe ni vide arahari mu itabi uraho uri mu bintu by'amayoga by'ubutwuma tw'igihumbi uhora kwita umusitiyo washingiye ku ki umwana mwita umusitiyo yitwara afite agakazu ke ka fresh nazana n'icyana cye nta muntu wibimenye andi rodigara gukomangira uhora kwita umusitiyo ku ki koko uri kunywa inzoga z'igihumbi uri ku ibyuma byamukubita umwica abantu barakajwe n'ubusa batarakazwa n'ubusa njye ntago nababara birayo nta kintu kimwe byambabazaho ahubwo baniga mwarakaye mwarakajwe n'iki habaye iki barakwita igweje ukababara mugira ibibababaza igweje ahubwo rifite n'akamaro hari n'abantu baba ari inkora busa ahubwo batafite n'ikintu bamaze hanyuze akababara ngo bamwise igweje urumva wagiye warakaye ibintu wabigize inama oya wenda ntabwo ari ukuvuga guma aho hantu uri ugumane iyo telefone yawe uyitegereze uyirebe urebe wifi abandi uri gukoresha itari iyawe ntusakuze usakuze aho kwirukankana ubura byose nturakare urebe icyangwa wambaye urebe ibintu byose wikontorore umbwire ikintu kiri gukurakaze niba kwita igwejo ngo ukinjira mu rugo rw'abandi uhita usaba pasiwadi ngo neza agapasiwadi ntaka hari ahantu ujya nanjye nayisaba ariko niyo mpamvu utanyita igwejo ndakazwe n'iki ndetse naza njye ngakoresha mega zanjye wasinjye nkiza nkisaba wifi pasiwadi hano n'ahantu hari aho utibikurebaho gutyo ugahita utangira kuyitagatinga nta muntu uhari bavuga ngo tukuzane iki akaji ukaba uri gutagatinga wifi uvuga ati hakangire vuba da so nimba rero uzi neza ko uracyari muri ako kiciro nta kintu urigezaho uri kumva ihangane icece nturakare igweja birakudi ahubwo si igweja rifite akamaro cyane cyane kiraguhamagara ngo matuke z'iki n'iki ugahita wisaza ngo ako bebe nawe uhora nyaka amafaranga mani mwese ngo ubwongwe ngo agatenike mwaje tenike abana barabohereza emu zo gusohoka zo kujya muri salo zo kumara wiki bameze neza agatenike kakakakuvugisha wakwita igweje ukababara njye nunyita igweje ukabona do izina ry'imana ntabwo narakara ntabwo uri igweje furi ntabwo uri igweje ndebe kangahe se umukobwa ntabwo uri igweje aya nanariba mwa njye ntabwo nabihakanye we ntabwo bihakanye kuri igweje ndetse nakanga ku kwaka wifi njye nakubwira ngo reka ko narifuti nayigusaba ngize impanuka nayima nkacika ya moto siko musetsa amahane si ibyo bintu nibyo kurakaza abantu rega abantu bose bashyushye ngo batwise ngo si uyu ngo utwite nawe ni igweja ayisha nawe ni iryo nanjye ndi iryo umuntu wese nayisha umwisi igweja ndetse atabaryo ry'umukobwa arya wavuze ngo n'utumonyo oya turi kuvuga icyo cyiciro n'iki n'iki ntaho uvuye ntaho ugiye muramurenganyiriza ubusa pe nawe ni igweja arasigara mu bikize arasigara kuki dore ibyana bita ibyana by'isitiyo ni nka bya nuze ni nka bya keti bashabe bifite nyine ubuntu ukabona itike cyane kirareshya gutyo kimeze gifite shepu y'ibisazi nta sage ririmo hariya ariko rewe furati aha ni iteranye ayisha ariko njye amukidingi ibya mukidingi uzabizana kuri ayisha reka ayisha ntakina rwose mu bantu bakina ariko ntabwo nanjye ndamutinya buriya ntabwo njye ntabwo mutinya namwubaha aho kujya mutinya ahubwo namwubaha ariko ntabwo yakifata ngo ajye kwa keti bashaba ahangane ndetse ari guhangana ese yahangana turi kuvuga keti kaho nahangane bazi nimba atahangana biroroshye ko igisobanuro kiri kumvikana andasitandebo game over ntacyo kuvuga gihari uragira uti abantu bajye bareke guhita batukana babanze bajye bisuzuma mujye mwanariza murebe ubu koko wanyita igweje ngo ikinyomoro ariyo ni ikinyomoro
akamonyo akamonyo nkababara nababazwa n'iki oya ariko yako rega kuba umuntu akenye nibivuze gusuzugurwa none se batagusuzugura ko ubukene ariko gasuzuguro ka mbere ubukene bwa gusuzuguye ko nta muntu utagusuzugura ubu ngo wabwira ngo flexing ngo wende tuvuga urimbo butega moto n'iki ntago nabihakana nge ntega moto ubwo ngize imana nka nayibona batanze kuntwara kobera ari make siko mwabyibagiye mana free ntago kuba umuntu akenye determine aka kwino gusuzugurwa baradusuzugura rero ntibabikubahira ariko nanone tu ninde bikubahiye ko ngo bakwice ngura banangura umukene ngo bawica tugahoga fantasawa none ubwo banamenye nta nubwo nakinja nahana abantu bari ino bugamba ariko ntago nyembyemera buriye nemera ko umuntu wese akwiye kubaho uko ameze kose yabakenye yabakize gatoye byonyine kuba ari umuntu ava amaraso nk'amaraso nawe uva ujejwe kumwubaha ngaho nimba uri umukene niba bikubahira uzare ni ukuri ko abana bura Irene uzareba boro hose uzajya ku mahoteli ahantu hose n'iki n'iki haba umusekirite bura n'icyo abashinzwe babitegura ko hari agakene kari buhibunza bunzu ndi bakakwereka ibintu bamukorera kukumanuza ibiti wirukanka na rwaga umwanya kwitekereza ngo yagiye nga umwambare bakumanura kuri hoteli umusekirite ashinzwe umutekano niwo mutekano rero no abasaka binjira sawa haba hari ibyuma tujya kubona abinjira aba hari ibyuma hari ucamo kikagusikaninga kikajwe ijya kikagira iki birabyuma ntarwo hari umuntu ugikoresha kirikoresha winjamo niba ari iki nibiki ufite akagati bikuremo turumva bisakuje bira biroroshye ko bashyiraho system izagituma umuntu yinjira nta muntu umukozeho ariko umusekirite ikintu aba ari harashinzwe hagira ingegera yikarakasa aho ngaho cyayanga kwishyura nicyo sekirite ashinzwe nicyo kintu cyonyine sekirite abashinzwe ngo gusaka agasuzuguro kabi ni ubukene ubukene bwa gusuzuguro ahubwo nta n'umuntu abantu baba babona nta n'ikintu kimwe umaze cyareka nkubwire sujya usenga wowe susenga urasenga uzagende mu rusengero urebe ziriya ntebe z'imbere si ahantu ngo mu rusengero ngo mu nzu y'imana haba hariho ingagari hari bya bigabo byicaye by'inda ku buryo kitanatera hari rero abakene bari inyuma basakuje bajwigiriye bajwigiriye iki ni iki nibo navuga mu ndimi nibo bavuga no mu ndimi umukire se yabivamo yicara yavuga ati mugira abanjye akora bizinesi zanjye akaba ari no kodaringa onulayini avuga ati inyuma y'amateraniro gira ubugambo cya furikisi mpande yanjye we abari kodaringa nk'iyi nyuma y'amateraniro nshaka mwereye umukire uri gufashwa ra n'umubona uzamufate videwo wabonye ko ari akavidewo kamuheta ari kuririmba abantu baragapositinze byari bitangaje kubona umwana mwiza umeze neza ariko mwiza watwaye ikamba akarimba mana akarira bro emosiyo zikamwica aha nanjye nawe mbonye ntubitwa n'inkoni agasara nuko yaravuye mu mpanuka yavuze ati imana yaramutabaye urumva hari ahantu ishimwe rikomeye cyane yego hari iyindi nshuro wigeze umubonayo yavuze ati imana kuko nyirakotse kanjyayo ariko nimbuzi neza ko ujya caci urabizi neza imbere turabaza ahantu baba ariyo babandi bavuga ngo tugiye kwitanga ngo ibiki n'ibiki agahita avuga ati emu ebyiri mutware yego urajya imbere nturi buture urajya imbere nturi bwitange niba ashaka kwitanga urajyayo gukora iki ko umuntu aba nitsimbatsimba ariko ijambo ry'imana riravuga ngo imana byo ujya ubireka kujyamo furikisi riravuga ngo abo kubahwa mu bubahe abatari abo kubahwa se bo ni bande ntabwo bavanga bo gusuzugura mu basuzugure oya reka njye nkubwire ikintu kirenze niyo mpamvu rero hari imyanya yateganyijwe y'imbere kugira ngo bigende gute se wowe ikintu uri kwitabira nyine abantu n'abo batura abo ni abitanga ntabwo umukene aba agize imana yihishe yigira inyuma umuntu ashaka ajya kunywa amazi mu rusengero mwana mwe mwasirimbye icyokere cyakurasa utari no guhumeka inyuma bashyushye gute ariko umuniga yicara imbere kunywa utuzi urukumva saa kumi n'imwe umudiyakoni akivuga ati rusengero noneho riredi mwakinjira bakina ababyigana kandi ahita yisobeka ajya inyuma ababizi imbere ko binjira imbere bakicara aha ku mana yanjye
akicara inyuma mana abonye ubwihisho bwera hara niho heza ho kwihisha ngo bitugo bwitugo ubwihisho bwera hara ni mu buvumo mutaya mukeye izira satanu bageze bajya kwigisha ijambo gisini bacyavuyeho ibintu byose byavuyeho kaza kazenguruka gasenga gake gake protokole bakita bazana tuzi dusere ari ni iki bihanaguze mari biswe serviette ngo bihanaguze iki Ukaje kumva n'inyuma? Ari inyuma ba yasaraye ari gukubita rero y'ibisazi ari kugira gutya ari kuvuga ngashakara baba. Indi myazima nkuye. Ari ku muntu w'umugaga w'umugaga. Izina ry'Imana abonye umwanya wo kuvuga izo ndimi do. Kese ari nk'umu pastor. Ariko bariya naza barimo, abari muri gutya. Ahirwa abakene mu mitima. Aho gukena mu mutima nakira mu mutima ngewe. Akoze umutima ukennye Imana. Mutima cyanyuze ikintu wifuza Irene nakikira mu mutima ubundi hanze nkaba ndi nyana yimbwa nkaba inyana yimbwa hanze nkaba rubebe ari ku mutima wanjye uri full wuzuye numva nta kintu ndi kwifuza cyadanje cyatuma njya mu bibazo akuzi gukena mu mutima magera jama nawe ugiye ndyumva wari uri kuvuga uti rero icyo na icyo nakunze nuko nabantu basaze ngo babise amagweja n'ibimonyo uti Kugosa turabimonyo kangahe turibyo ubusa turabiba kangahe nimba ari ikintu kibi namaze kubona nukwakira mani wakwita umukene nakumva warabyakiriye kuko ngo nibyo ntizo utabawe oya urafighting mani turafighting ariko ubu ukiri umukene urafighting se utari umukene nyine ntago ngiye wamunyita ngo mbabare as long as nzi neza ko I'm not stopping ndacyarimo gukora ntago mpagaze ahantu hamwe nta n'umuntu wanamagarika nyita umukera riri bise ikibi ni uko wambwira ngo ntukore ariko mu gihe ngiye nkiri gukora mani as long as nkirimo guhumeka nyita umukene tu anytime nagutungura anytime imana yabyacamo kukwita umukene mani ugasara urumva ugasanga shangu urirakaje we ngurakajwe nuko ngo wakwisa kagweja ngo wakwise nga kamonyo none se nimba gukona 2000 byitike yo kujya gusura boyfriend wawe ubimusaba nimba kujya muri saro niyo ko mukundana se na bakobwa bitegera nuko se batabakunda hari n'abaparika ahubwo n'abana baparika bakajya kureba abana ba muri ghetto bakajya kureba abashere babo ba mu bicoko muri abo ngaba bambwa niba bahe ngo kibarahari ariko bakwita kagweja mama n'uburakajwe n'iki koko nimbuzi kukihiringa n'ukuri nibyo pereka kwita ibyo ngibyo ahubwo urware no kuvuga ati ndahava gute murwa Hussein ngo ko buri gihe mura ninjura ngo abana babaye ahora ninyebebe uhura nawe ngo rwawe twarwumvije turatumvisha aho uhagaze ingweja yawe ni nashaka kwishyirira ariko nuko uri ku Imana ubutoto wabajwe n'ubusa ese urumva umwana yaza akabura kujya gukoresha ubukomani ngo ubuderivare ngo shari ntuteke ngo hano dufite vuba vuba binini bya bitanu rangura arinda imbyaro ntihandi uzabyara utateganyijwe kandi agosha izi foromasi zimenya amabanga zakira mwakumvira ni ukubyara kajugujugu ukubyara umwana ukajyana i Rwanda y'ibyaye kubera iki se agakanya gahita bamubyara ukabona amezi icyenda ako kanya arangiye ukabona umwana araje amahinga ibintu bikakugwaho gahita ushyuhagana ugasara ku byajya umpamagara usengwe ino turi dufate dukore ikiganiro ah ndacyaza bakwitigwa ejo ukababara ubabazwa n'iki nyine mu buzima tuba tugomba gupushinga tugakora ariko umuganira kintu namaze kumva kuri kura ryana cyane Aisha nta muntu umwe yakomerekeje abo bagombaga gukomereka kuri kura abimitima yamenetse kera niho bakomeretse
Ese ayishimye yavuze hari umu katura w'umuniga wa Dangera. Ubu nuhe muniga wa mu city wacu. Yigeze ajya kureba ibintu Aisha yavuze. Urumva? Sha rwose nimukabazwe n'ubusape. Ubu jari ejo last time sivugiye ngo abantu ngo ni nyana zimbwa abantu barajyaho barasara bararakara. Abababaye babarizo. Ubababaye ni ubariyo. Kwiki? Ubababaye. Umwana nyamara sha kwikoraho. Ahose nikora iki? Ijori ibintu yavuze. Kuti bamututse. Oya ibintu abaya. Ni babigushireho. Nise muranukira iki? Nese naniye nabo. Nka munzijije ubusada. Ariko ibintu Jori yavuze mani ngo Jori pe. Jolly. Ibintu Jolly yavuze uri kumva? Umuntu byababaje. 100% cya 89 ku ijana. Afitemo akantu k'ubunuza. Oya. Izina ry'Imana. Byarababaje ariko babajwe n'ubusa. Mwemereke twikorere abazitwita tuzibe. Bamubwira abantu benshi impamvu bana babaye sinzi impamvu bababaye. Eh. Ariko ntago like iyo audacity yo kubyuka ngo uvuge ku gitsina gabo ubundi muri kamere igitsina gabo ni ikintu cyo. Ya ni ikintu gikunda kwiyubaha cyane. So rero umuntu nago yakwita mana ngema numva nyine ikintu. Ni ikintu cyo ni umuntu. Imana yahaye ubudahangarwa nyine. Noneho wenda tugaruka mushoboza inyuma. Ariko muri kamere. Yego. Imana yamuhaye ubudahangarwa. Yego. Ku buryo iyo umubwiye akantu ujye wumva nk'umuntu wambwiye ngo wambwa we akababara nyamara karababaza cyane sinzi kuwa jamama yakoze ububwa by'ukuri yakoze ububwa ariko bamwita imbwa akababara ni nk'uku ni nk'urwo rwego nyine nabo barababaye waragira uti bababajwe n'ubusa gute uzi mpamvu bababajwe n'ubusa se umuntu akwise ikintu rwose uti nkungu wagenda ukabwira okay katureba umuntu w'umukire ntituvuge wenda ngo izina cyangwa iki ureba umuniga wa Danger Fresh umeze neza Coach Gael cyazanye nibagiwe Coach Gael sibyo kuko wagenda ukavuga ngo Coach Gael ngo ntakire kimwe mumaze mana ibiki n'icyo ukamubwira amazina yose ntago yagusubiza ibyo se yabibura umwanya se yawubona abahuze abaho ari bize wofite ubumega bw'ijana ukubitanye n'umuntu wavuze ngo ahungu wose nimbwa urarakaye kuri mega zawe z'ijana urakajwe n'iki ubu arabeshye nanjye ndimo na scrollinga turi kimwe wirakara turi kimwe ibyo bivuga se iki ntangagare nabonye rekaramo ku bintu bitarimo kumwicira bizinesi ku bintu bitarimo kureta bitabangamira mu kazi ke mwita imbwa wigendere it doesn't matter igendere rwose mwanahurira he ahubwo se arabibona yabonye umwanya uzi n'abantu nkatwe turakazwa n'umuswa nitwe nyine tuba turi ubufu ukabona urakajwe ngo nuko ngo bakwise ngo ka DJ Flix ngo bajye banyita urubaho ngo ndakazingo ndarakazwa n'iki se sindiko ejo bundi Brian arabivuze ariko yavuze ngo iki Brian aravuze ati abakobwa badafite ikibuno muri Kigali baragowe barababaje cyane tibara abana barababaye ku rwego yireba kumva nawe koko biramubabaje ariko nge simbabaye n'ubu ni nyifite se ntacyo ntagikoresha pe ntasha ntacyo cyamarira wanze gutera neza nk'abandi bana none se nanze gutera neza birananiranye si ukujya gukoresha sageri na birane nuko yavugaga kera oya nacyo njye bintu yavugaga ngo nashyira yerekana cyane mutomani nzabyibuha mana se nzabura intege imforomesha hariya bakagenda bakamforoma kugenda ngo arya ni emu ako emu yakoza gutera neza wese bakwise ngo bakwita urubaho warya ndumbaramubwiye ngo teme ibiti ngakabaza n'imba nimisha ari kumusereza ngo bwira rwa rubaho rwawe ngarabaza umuringa ngava gutema ibiti ngakanabaza mani cyaze murasereza pe narangiza ngo nkababara mbabazwe n'iki se ndirwa ufibara kubyara kubabaje sha byarambajemo gake narengize ngo hako nyine ndirwa nese ntago nanutse mani no kurya byana ndaje nanuke inshuro nasa nibyo nakubwira ko kubona nanutse bakwisa urubaho urumva batagututse ahubwo gututse ariko nibyo mani
ariko nibyo niyo mpamvu nimubwira ngo wenda tubwire Jolly yaravuze ngo iki niki byababaje abo aho tureba nitwe byababaje nyine ukuri kuraryana koko iki oya nokuri kwa nima ndurubaho nge nawo nabihakana nge uyu ntaguru rubaho wakana unzumi unzumi nge mana uze kunzumi barebe yesu we ariko ubu ngubu Jolly yavuga ngo iki niki wangizuka uburakazwa n'iki imana wa burakazwa n'iki urajye hano gusura hano kabaka wifi tangira kurira kumara utabandi ngo uri kwibuta wifi ngo uzajye uhagera yite yikonekta ariko n'umuntu agwa telefone kirirama washyiremo aka wifi se njye yanjye ntinya no kuyitanga se ni rero bari kuvuga amabanga y'ikigaseka twajya rusere yamone ngo telefone ye umupapa waho ngo ah mupatse ngo nimero yanjye uranavuga cyane ngo gari iradoma amafaranga gutuza ne kuyaka wifi koko uravugaga na cyane ho yati ngo nimero yanjye eh ushaka meri yati ati iki ati munkirire mati munkirire Atichis. Yeah, I was. Timunchirire. Gombe cyari kiri kuza password yawe. Kaza kamubwire mu giye n'ukuri kwisabira wifi. Kaye baz usaba wifi. Hano ukuntu umujama wagukubitera kugakora. Ngumva se mwana. Ngo nabonye ufite shaha hangaha rero ngo shangiye afitemo nka gacumi ngo uramenyera gatiki. Baraza kuvuga ijambo riko abaza ushingiye kuki. Urababazwa n'iki? Wakikoreye ukifokasingira ku kazi. Mana ukiyasoni. Ako bavuga ijambo irira kureba hiki. Aho bavuga bageze erega bagomba kutubwira ibyo bashaka. Ntingagare. Ashaka. Ya, ngaye ngukora yitwa Flix sha. Ngaye ngamwitruba hagatuza. Natuza zindirwa. Yiwe. Nese ndaruba kangaye. Flix yo kuzasenga Imana nawo byibuhe pe. Sha birakabije. Unarje. Ejo bune brother nabimwe ndabyumva mitenekeza wowe. Yaye. Ngiye kora mu nadisi n'abantu babyitinze niyo bashiragamo. Bataka umwana yaraguye baranye ditinze nabona no bashyamo ifoto ntabasa ibi ni nge cyabananukije ifoto bajyanye muri gym tangira urye rero washamana kubyabye nibisazi urye urye unyashonyuke umukobwa rwose umukobwa wowe akabye biboro mani like arano bashobye kuriye n'abarye nibabyibuherega n'undenganya hari abantu bakubita icyakora ari kakanga kangana arye soba umva uzakora ubukwe nzabukora se nzabukorana nande umuhungu mukundana na muhungu dukundana ubonye se baguye indabo ingewe ubu nyine kibuga cy'indege urasinge mugana somana sinigeze nkundana na rimwe ewo sinke ntago urabonye video yawe wowe ntago ura okay ntago nge ndi mu rukundo n'umuntu wari we wese mwese mutandukana twarakundanye se ntago twakundanye Frisi nakwiboneye sinigeze nkundana na muhungu umuhungu yagwaga inda mu karasoma na mudakundana ntaga ringe wa ntago nakundanye nawe ubwo rasi nge wabonye nese nankundana n'umuntu ngamwe yakana kuri kamera sinundana nawe oye nese nankundana n'umuntu ngamwe yakana kuri kamera nese nyine mwa ngiye kumufata asuye ni ndumamagaye we nagiye kumufata nk'inshuti yanjye inshuti yanjye ako sinigeze okay arukuntu ntago ningeze nsomana nawe ugenda uzuminga video nabo nigeze nsomana nabo do wallahi nuko ku imana nuko numikombye mana wa nkumbe gusomana nabo abinshi njango mbyanga aribyo ntabwo nigeze nsomana nabo never kana karasa tako dumba du mwana uramusa dije we nese reka nkubwi nese nabihakana nagarika aribyo mana nabo nyinse mana n'umuntu tudakunda nabo bishoboka na never nago bishobora kugiraga rero uza n'ukundana n'umutipe uzarije munakora ubukwe warabyibushye imeze neza azangaburire nyine ubwo azame ibyubaka umwe kuko ngenda rya pe ndagerageza bishoboka ariko byaranze ubwo sinzi icyo azaje use azana iki cyadangera kuryo mvugo nabyuka ngingangira kunire tabwo nibwo umuntu ananuka stress zikakwica hamagara ni guka yuburega turwara mu mutwe uga ahubwo singiye kunanukana none uko birahagije urusengane bitaba atarani njye gukundana n'umuntu umutima wanjye uriduke mbabarira nari urubaho nari mu rukundo njye gukundana n'inigami none ngende mbe agati koko
wana ukuri kw'Imana ngiye kankubiza ukuri ntago umuntu ashaka kuza akaguhereza ibyishimo kuryo wanabyuhawe nagira niki ako nubwi mfate mu cinje umuja mamana ngambwira igihe cyerekera mu bukwe gutaha ubukwe yego ako cyazara uko nagiyemo aruko nagiyemo bwo muri famiye urumva ruko mufite ingagari muri femuto ntawe muzizi yego yakona zangagari zicaye imbere akusha abantu mana abantu twinkubiswe turarya yakone nene aba yaratwerera ngaheza bitanu yakona igisoro igisahane cyuzeho ibi inkoko amagi so umuntu ntanubwo amenye ko atwerera bibiri ngafatemo kimwe wenda ngafata inkoko amagi yarekera abandi imiceri ibisosi bimeneka kandi sha umuntu w'ingagara yicereye akavuga umereza akananasi kamwe n'agakirida wa muha ibindi ntago bahaguruka barabarurira abo baba bebe baraza akababaza turaguha iki it's fine mereza imbuto gusa ariko abandi kugira ngo mwarurire ajya kuri tere kuri bifa akabanza akareba neza akagezenguruka akajya ari akagaro navuze ati ubukwe ubwanjye zabiterwa ne nzakora bife ebyiri zitandukanye uko watwerereye ujya kurya ibyahandi watwerereye aka m aza kurya ibyahandi inkoko amagi ibintu byose ukabirundaho kuri kibiri cyawe mana api ingagari se ubwo bayizanira ngo akawotameroni cyangwa akananasi kamwe n'agakiridi n'utuzi nta kindi kintu abashaka ngo mubwira ngo tubwire ibindi no it's fine it's fine I'm okay ariko ugasanga umwana yagiye apakira abakene rwose ni mani tujya twimenya nimba ari kibiri cyawe bavuga ati kamfata agakoko bamujya munsetsa ubu wava mu bukwe ubukwe rwa bivuga ibirori utahaze ukajya kurira mu rugo ese wagiye umenya ko wagiye utwera byibuze iby'ipura yawe ukavuga ati kanwerera agacumi hazavemo inkoko na n'iki n'iki utwerere bibiri ugiye guhangana n'inkoko inkoko n'umuceri n'amapirawu n'ibikimwa urago unatwerera miliyoni ingana nta muntu banza wumve se unatwerera miliyoni undagaterera ibihumbi 10 n'inka mituweli undi nta natwerere kandi bose udatwerera rero ndamugutuye cyane udatwerera ndamugutuye muri lunch time kubera iki uzi ibintu bagukorera umuntu udatwerera ni uburi ni ubara gahunda neza ukuntu niba ugiye ku murongo ni ubara bife ni wowe uzi neza ahantu ari buhere akuryo abayikwame ari kwirebera kubita umubare nakubita ndarera hari ino nawe ari amagambo ngo yabango yabatahira aba yamurambe bagati mwagize batukirira ko kuri ataratwerere cyangwa yaratwerere tuke yajya kwarura amadegede akayashyiraho yarisiga ubu ariko hari umuntu uvuga ati degede nzarirya mu rugo kambe nirira imiceri akayirundaho koko imisosi koko yawe kuryo agucaho noneho ari abantu barujya gukoresha agakositime k'umweru icyuya cyamurenze ariko afite ipura avuga ati noneho yageze nko mu rugo ngo abakubita sitori z'ukuntu byagenze ikintu aheraho ni ikiryo ngo mpane icyaze twariye mbere ko abwira ati umugeni twagiye umugeni yarize ibiki n'ibiki ahita avuga ati hari aboro hahiye usa ikiryo cya gihari hari harimo inyama hari harimo iki agataba we nakubabwiriza umugeni bose umubosi yatashaganira iki aho umwana twamuherekeje nta kibazo umwana wacu ararongoye yagiye numvise ngo bafite no kwita abajya bigira muri canada we did it ariko hano hey bro hari hari ikiryo wagoswe gusa nakubwiye ukanga ntabwo tutangiye kutanze neza agateka mbabarira hari asinaye kubivamo twariye mani ibyo birasigara bikiri biki ubona ugasazanye nk'akaji nabwo agafantasutse mu gicupa yihibye komana mwagiye mubabarira abantu k'ikonomi ibintu byakaze izo fantawe byibuze ugasize kakajya mu gutwikurura ko nari no gutwikurura ajyayo ubu shampanye wowe n'ubukeke bwose no gutwikurura ajyayo wowe n'ukuri ko abana bakiragera nka mu rugo kandi mu by'ukuri gutwikurura n'imiryango ya hafi ntabwo yasigara apfa kuvuga ngo ngo ni kazi ni uwo kwa kazi ni uwo kuri kazi ni uwo ajyayo apfa ko harimo akantu kanga umwene wabo ntabwo bumusiga niba bakuraho amakoti cyangwa nta muntu wo mu cyaro uba uri ikoti niba baritira kandi nta mutera wo mu cyaro wapfa kubona uri kudoda kositimu abajene b'i kigali amakoti bayakura
Arene bikigari barakodesha mana. Ngenda bakagukodesha. Amafaranga hari rero. Kuko nta muntu ukodesha amabuye. Hari n'ijya bari nigaya kwa ngati mwana yaragi ko ngiyemo. Wantu wanyiranje se mwana sinze gusema. Nige kagende yifunze fresh. Bivuze ngo uramutse ushaka kureba neza. Wanya kigari baraniyemera mana nago. Ushaka kumenya ingagari. Wahagarara kuri bife. Ikiryo nicyo gitandukanye twere n'utaratwe. Niho hantu honye ushaka kumenya ko umuntu yatanze icyacumi cy'amaturo. Cyangwa umuntu yaje kumwineneko. Umuntu watwerereye amafaranga menshi abari inshuti cyane n'umugeni. Iyi abayanga ko baza kugenda neza. Nanga mu byukuri abayaje kurya. Aya hari umuntu aba ari inshuti n'umugenda ntacyo amumariye. Ubuse nk'aho twiganye nabo bashatse n'abamariye iki koko. Ntabwo nanabutashye noneho. Sinatwerere sinabutashye ahubwo numva mfite ishaza mugatabarezi baragiye mwana. Ubuse wamuhamagara umbwira ibiki ngo urabona ngo fringo ndashaka ibi genda cyangwa bireke. Bamaze babarongo. Barabamaze. Ariko mani bari abantu n'aba bantu bahubutse birukanka. Nakoreye umufungo njyayo. Mbabare. N'abafite ama emu ntiwankura iwacu ngo uranjyana he. Bagira n'ijyana. Ega abana babona babitonda. Kusuga wa munjyana. Afite agadisipurine. Ndafite se njye nta disipurine mfite. Wenda ntabwo ari nyinshi. Ari mu diyasiporo yamaze uramwihakana. Ariko se njye nakundanye nawe. Asa yitwa nde? Kandi ari kuvuga ngo iki ni. Yaje gukodesha amamodoka none ari gutega bayike yamaze uyamazemo. Ahubwo azatega n'igare. Wowe nese. Mwana yaje. Yaje akodesha imodoka imujyana none. Wowe njye ntaniga. Ari gukodesha bari gutega moto. Ntaniga nakundanye nayo. Niga nzakundana. Kandi namwihakanye cyane. Wowe niga nzakundana nayo nta muntu uzabimenya. Muri abagome. Njye nzakundana n'iniga nta muntu uzabimenya. Nimba uzi neza ko navuze ngo iki ni iki ngo ku ma social media huzo uri ibishanga. Yewe. Ntabwo nakunda n'umuntu ngo mubimenye. Do izina ry'Imana. Kubera iki se? Kuko njye nkunda privacy. Ntangara gukunda privacy. Ni ukuri kw'Imana. Umuhungu nashyize muri showbiz. Aba ari mu marengera. Uba wagiye. Yewe. Uba uri mu marembera. Tayari. Nta yewe. Azi ubwo gute nashyira iniga njye ku byapa mani. Njyena namenye kuri ni nimbri proud ivuga uti ndi proud se kuki nabereka ko ndi proud ariko mahoma kubyimenyera kuki se mbyereka abantu ko nge ndi proud akuzi gudera pa motipe mukundana mana umuntu kwanzi yino akunda showbiz nge nago twahuza to mahoma kwa ni muri showbiz ariko uri out of showbiz nyine hari ibindi bintu nyine ushaka kuba wikunda football wireberaga football cyangwa wikundiraga basket wikwame witurije ufite akazi kawe witurije niba uri umuhinzi ntaribi ariko mani uzi umuntu mani nzakubitana nawe hano kuri kamera mvaho nawe ajyaho ngo ujye umukoreshe ikiganiro uwasinge uwasinge tano leta ntabwo wamwemera azonga duhuriya cyamubona ngo hano huzo ubwiza bwose aho ufite ntabwo wundi narite we ubwiza bwawe buri buku yagiye ngo mubwire ko n'ubwiza bwe mumukozeho oya ariko umuntu uri muri showbiz akenshi biraje na natunga iyo muri showbiz gora nini giri muri showbiz biravuna tu ntabwo ari ibintu biramba abantu bashobora kubateranya abantu bashobora kugira iki areka njyana nagabanya kuba mudashobotse nimo kabyitirira abantu bose ni ndudashobotse ubu ntabwo uzi urwo rwa munyango na kimenye si ku place ya kimenye ari muri kimenye ari usibye ibyo football none se kimenye ari muhona za mu bintu by'iki n'iki yayikaraga mu mihanda kimenye ni umuhitinzi wa danje ni umuhitinzi ariko uyango ni umuhitinzi wa danje kankubwira abastari babana Pamela na Ben Pamela ntabwo ari muri showbiz ntabwo Pamela ari muri showbiz kuba muri showbiz ni ukugira iki ayirimo byo kuba abana na Ben ariko wigeze umenya kuba mwarananiranye ntimukabizanemo abandi bantu inde wananiranye Knowless na Clement abo si abastar umwana wa Knowless uramuzi haruzi nkubwiye Knowless na Clement abana ntabwo mbashyizemo rero umuntu reka nkwereke Clement nawe ni umustari ariko ntabwo nyine agira cyane tu nakubwiye ngo kuba mufite imico yananiranye akoze imico ni imico umuntu wita ugira imico myiza ninde ngo mbwire umuntu uvuga ngo ngafite umuco nyarwanda ngo ibiki ninde hari abana biyubahawe utiyubaha ninde mu gihe nari kukubwira ngo ndaza kurya iwanyu gute niyubashye ahubwo gute niyo bashye ndi kwihiringa ngiye ugute ubwo wambwira ko nta muco ngira ariko mwita umuco abantu mwita rero ngo bagira imico nta ndi ngo baguma mu rugo iwabo batajya kwihiringa batishakira ibiceri mwana ibyo twese twabyifuza ariko we don't have that luck ntabwo ayo mahirwe twe twayagira tu tugomba kujya ku mihanda kujya tubeho tugomba kujya gucuranga nka saa kumi n'imwe kugira ngo mbeho mana
umuco rero nuwuzana ukawuza no kwihiringa biraza gupfa ntabwo mvuze guma mu rugo ariko ngiye kundi kubyumva uri kuvuga ibipeti by'iki n'iki bikwamye bitavi bitajya imihanda bitari ngo kw'iki imico se ni vuza abana bitonda kwitonda ni iki se wajya muri no shopping igusaza gukora ngayitonde turebe uri imihanda uri kudija uri umunyamakuru itonde ninde ukwemera kwitonda se ninde uri ukwemerera umuco so waruvuze umuco umuco ni iki nyine kari cyo namye no kwitonda cyangwa no kumenya aho garukira imyifatire mboneza bufura imyifatire mboneza bufura ni iyihe rero ntanu menye ibyo avuga ibyo yambara abana n'ishaka ukuntu bakora amabara abana ngo mwita ngo ni imfura ngo ni ibiki bakora amabara amabara bakora abana babasenga ako gusenga ako mwana nago uzaba deperi mana uzaba deperi ibintu bakora ubu ya video twabonye wa mugwe ntabwo ari umudeperi wari uri kwitamo ikiniga ntabwo ari umudeperi mana nimufata ibintu ukabijyana caje ntabwo umuntu wese uri mu rusengero ari umurokore nta nubwo umuntu ari abana bitonda mwana bamaze tukaza turya iwabo baritonda se tubirye ako kwitonda ni ibiki ngo baritonda niba ashaka bitondeye bagaburi ariko twe ntabwo turya iwabo mana kuyisubizanamo ibiryo nari mvuze kwitonda ibyo bintu birahurira he ese twabirya nyine kwitonda ntabwo ibyintu twabirya kwitonda ntabwo babirya mani kwitonda ntabwo babijyana kuri banki ngo babidepoze ngo bibike ngo uvuge ati this is the deposit shizeho amafaranga anytime nzayakuraho itonde cyangwa ntabwo wakora akazi nitonda ninde utitonda si ubwo twese twaba twitonda umwana arabyuka akavuga ati umwana wize ibintu mu mushinga wako wabara neza ninde utarize umushinga we akawubara neza akamenya aho ari bukuru investiment akamenya uko ari buyishore neza uzi iki gihe icyo gihe faranga rikabyara irindi ariko uzi igihe uri gutekereza ngo investiment ngo amafaranga yo kuinvestinga ngo amafaranga ngo ya transport n'ibiki iyi Kigali iriruka mu nshara iriruka ku buryo wasoza kwitekerezwa ngo utoze uri gukata mu mutwe wawe umugongo abana bakugurutse kare ubwo uratekereza utekereza ibiki jya kuri tere bwe ubwo aho kujyana naho ngo re kujya ngo investment uri investing ahe hey sawa mani nago ibintu uri kuvuga ngo umuco mani umuco ngo kwitonda ngo gusenga ngo whatever abana bari cacuza amabara bakora mani uzi umudeperi y'amaringa uti ibintu agukorera se hey asuka mwabyibagiye mani uzi utuniga twitwarishwa amabibiri y'akuntu turya abana wangiza ngo umuntu ngo ujya cace utuniga twigira utumonga twitwaza mu bibiliya twitwaza iki bro turya abana mbabarira ariko mana yanjye si wumva wose umwe atukisha benshi oya ubwo hari nko mwahuye ugira ngo bose niko bameze singewe ariko bari abanega nanjye ndasirimba bro nago buri wa gatanu ndasenga no kora sambure buri wa gatanu ariko mbonye ibintu ukora nubwo usirimba sambiri mva sambiri muri hari gusenga mba mfite akazi muri club nkajya gucuranga nkakura amafaranga ngatanga aryama mani nufata ibintu bya caci uraza gutuma abantu babona ko umuntu uri out twese tujye gusenga se dupositinge twana positinga rega ariko umwanya wo kuganira n'imana cyangwa kugira umwanya wawe n'imana ntabwo mvuze ko kuba ntabwo mvuze ko abantu basenga bose ari imiseke igoroye kandi bikitiranya abantu umwe musenga kuri bonari no kuri noheli ngo bitiranye n'abana baba mu rusengero b'imbere abantu baba mu rusengero babamo gute ukora mu materaniro naho umupira rega abantu babeshya ngo ni abakirisitu niba abana muhura ukamutereta ngo niki niki ngo ni umwana mwiza mwamara kubana akabera akakunanira akakubana isasu kuko ari uzi ngo ni umwana wa caci imana uzi ukuntu abana bihiringa bishakira imibereho bigira iki bari hanze bajya gusenga rimwe na rimwe uzi ko rero abo bana bubaka se ari we mwana uba uzi ubuzima ari we mwana uba uzi no kwihanganira ubuzima uriya mwana wo mu rusengero urya buri munsi ugira iki nabure ikintu cyo kurya iminsi ibiri azakora aya masengesho aheze ariko ntabwo uzamara umwaka abantu bari out mani bafite uburyo kibahandoringa like bazi kwihangana ibibazo kurusha umuntu ina caca yego aho dutandukanirega ni imiterere yacu hari umuntu usenga akaguma ari umupagani hari n'umuntu udasenga ari umukristo kurusha uriya usenga cyumweru cyose umwana ari guhamagara imana sha yizeye ko imana izakora ibitangaza
icyumweru cyose ahako siko mutabaza abantu bakora amafaranga barabana babasa neza bayambaga kanzu karekare ka buri munsi gashyashya akumukara akumuhondo akica amafaranga bayakura nimba badakora icyo bari kwirwa cacha imana yamuha rega ni imana yavuga ngo imana yamuha bice muzenzirasa imana yose imana ntitanga ntitanga umugisha itanga umugisha ariko imana yiravuga ngo ufite iki ngo mpereho yego baba bafite iki se ngo bahereho nimba atakora nimba atagira iki cyakoze nyine nda rukuna baba mu rusenge barimo ibigabo by'ibikire ishaka kuvuga ngo kiki uramwana sirimba neza kamuha gacumi uramwana ririmba neza kamukubita kaveni ukayarya gutyo simbyo nakubwira gase ariko nago azagutunga ukwezi bayakura ayo amafaranga nyine n'imana yaba nimba twe ducuranga mutuwari mutwita ibyomanzi n'iki umwana wirirwa cacci we mu mutekereza y'iki mugiye adakora nicyo kiri mu mutekereza nicyo kintu wumva umu afite igikundiro cy'imana sha igikundiro cy'imana udakora ninde imana ninde imana abwiye ko ikunda umunebwe uzare abantu bose bo muri birahe bya ba Yesu niki bagendaga n'amaguru ebana bateka imitsima niba ari imitsima kuma kimashyiga mani bakora bamwe ari abahige banda arabiki na muntu wo kuri kiragiye wari umunebwe numwe menye baretaga banakwica ubwo arango umuntu ngaraza muri Kigali izuba niki ngongorirwa ngo cacinga kumwere kose gakubite nta kintu gukora nibwo usaze nise ni wore rusanga abapasiteri babigize abasikama ugasanga sana bana gahongo bitani mere pastor ima ngo Claude ngonde ngo ari ibyana ngafite umugore ngo he ni uhe bahera bakora iyo mabi yose nuko abayanga gukora akanga kujya mu kazi akanga iki agatega abana amaboko ngo abakristo ngo ibiki ntago gusenga bikuraho ko wakora ntago bikuraho kubura umukozi byanjye simbyemera none se nyine icyumweru umwana arakimara muri church aho uziko nyemenye ko nini gangiza ngagora kwamirwa ntago twakorana ubugomba gusenga ukajya no gukora bikaba bingana gutya menye ko ngi yanjye ngo yirirwa church ngo from Monday to Sunday huzo so waza abantu umwanya wo kwexperiencing ibyaha gute byahanze ukora ibyaha subire ha nyine byanze ukora ibyo byaha ujye kubyihana nyuma yiwe oya ngo butumwa nibi ese yarapfuye iki atacane ngo butumwa nibubi ukuvuga ubutumwa wowe uri kubwiriza nabi ahubwo ibyo bintu cece kavuga ibindi nese wabuzi wabiri mu gusengera ukora iki utazi iki byaha ibyango ni oya cyane cyane toka ahubwo ukeneye gusengerwa akana oya ntabwo ngiye wambwira ngo uri cace ngo uri intungane ugomba no gucumura oya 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 ana yanjye akofri wabaye yese uracumura bigenze gute ni muri cace everyday uri hani ibiki aha urumva ko babana bakurusha ubwenge mwana aravuga atakurya ngo yari ahase banze banye nduze banze nugu nawe nke basorana no urana no mukabari mba nabonye ngo ganire none se urana no mukabari noneho udije none se ngawo yimereza amafaranga nkorera hari yenge ndaryame nge se ndara yo kwera ko ni kwera ko ndi gukorera ubuntu mba nagiye mu kazi akugira ngo mwana zero ari muri club buri nyema ndi gucuranga rega ntago hacumurire yajya kwisengera najya kwisengera it's fine ariko njyewe njye nanjye ndasenga njye njya gusenga ku gatanu mva mu rusengero gutya saa mbiri zuzuye mpita mfata mashini na kontrola njya mu kazi byita akabari cyangwa byite mu muhanda ariko mba ndi gucurangira amafaranga ntabwo njye naza ngo nseke amafaranga uyame kandi nubwo nshobora no kugenda ngo mbona y'ubuntu uri kumva so nimba ntaza amafaranga uyamera ubuntu ngomba gukora nimba ndi bukore nkayabona nta kigimo cyancinege kana n'ikintu kintu kimwe cyambuza gusenga rero sasa ahubwo ndabikora icyarimwe mba kubita muri sengero mve yo mite nigira gukora amafaranga kwa mugana ngo ubuza gute umuziki w'igisirimba mana ingenzi gusirimba bro ingenzi gusirimba ubuza ngo iki umuziki batewe bose babireba no wasake oni rioni ratito ijoro rimwe oya ariko na nakazi imana nyine ubuzima tubayeho ubuzima like ubuzima tubayeho man tumeze nyine umuntu agomba kuba nk'ikinyaruvuto ugomba kugera ku bantu bitonda ukitonda ugomba kugera mu basazi ukaba umusazi ugomba no kugera n'ahantu bavuga icyongereza ukavuga icyongereza wagerana bavuga nk'igifaransa kwanye nakize umita mbikiragi ariko ugomba kugenda ahantu hose ugahindura kabice bafite nijoro numva ngo uri kwivugisha ngo urushaburiya n'icyongereza nacyo murusha nanjye nize nishyura ijana rya birote
Hari ijana gusa rya biroti bagusaba kugira ngo ubone amanota. Ejo vuga ngo urusha birari cyongereza ubwa buranyica n'abagata uyu mwana se sha. Ntacyo murusha natekana. Atekana se ubundi yaratekanutse kubera ku muri cyongereza. Ko ndi ko mushaka adatekana. Aya nakumvisha. Ndi ko mushaka kuzana bifu. Kuvuga ibintu babe kubaza ukikirakaza. None se nirakaza biki ngereka nkubwiza ukuri. Nega ntago ari wenyine utinya Brian. Abantu benshi baramutinya. Mutinyira iki? Yes wera, mutinyira iki? Ah Brian aratinyitse. Ntago namutinya nyerahubwe ko namuntu atinya ubwo nako. Nakubaka kwera ko ushaka kunduta muri career uranduta ariko nago nese naba ngutinyira iki Brian ukwe kwe kunwo bari mukuru wawe Yes of course ariko nago akoresha ngo gutinya mane gutinya ni ikintu nyine For what Kana mutinya rwose Nge nakubaha ariko nago nagutinya Uyu muntu ibintu yakoze birakanganya reka mutinye Ega nanye birangira abantu ninye Ntangerega nagutinya Dutinyane nimba ro gutinya Dutinyane pe Dutinyane ariko nungira ngo ngiye ngara umuntu ngo ngiye gutinya Ngira gutinya mu gakibi kigwe Brian ya gutinya mu bice None se ngira mutinya miki Brian ni umuntu ukomeye Of course ari international sibyo Numu DJ wa fresh ngoma no kurebera wenda ibintu bimwe na bimwe Kana mwigiraho ariko nuzane gutinya mani hano ndakubaha of course ntanubwo nanagusuzugura ubwo ubu nabi deserving ariko kuba arananze muri career ako nago natinya umuntu pe nuko uri kwima ariko mushyongereza nacyo murusha atanya ni ka oya ata hey baba ari baba ari komera cyane yego yego kandi twivugiye ibintu byacu kadutse oya shaka ni gendere pe ndataha rero wakoze ariko ako ibintu ura DJ wa nzadija muri the inlet kwa gatanu ni Musanze ku cyumweru nshobora kandi I Kigali cyasa nkakomereza gukora I Musanze hagaruka kwa mbere so abandi bafite ibiraka mu nyendikire nitwa DJ Freaks kuri Instagram hano hose nyendikire mu makazi Musanze boyfriend azitwitse ungo Musanze batumije izindi muri China bari gukoresha ubuntu bwo Bluetooth ubu bahamagara se batwikira ibikoresho None se sara abantu Ngabaze nimba ngiye nkubita show abantu haku sinakweretse ama video nakweretse hari huzuye gutye twatwa dufite blessing mwana ibintu uri koza ngo dutenye aba twatwa duhayira mu Bushinwa Icyazo umuntu hayira mu Bushinwa wese nahakora None se ibyo uri kuvuga se Namubwiye ngo nuzanye mu Bushinwa sinzagaruka Ayayayayaya Kureke akwire ne ushaka ko njyana beef n'abantu kuri kw'Imana Rega mu Bushinwa barabagira original Mu Bushinwa ariko nago bakomera kugira original gusa Ubucayino kuri bimera Amafaranga ufite Ni muziko baguha Ya nijya mu mujyi bugari gucirinka ngo penti ya gateni baraguhihwanye na gacumi humura don't worry ko ni byiza Kugera ku igihumbi no ku ya miliyoni Shashi biterwa n'ikintu n'umufungo uhagaze cyaze cyaze pe mu Bushinwa barabyoroheje ako nibyo ariko nabyo nibi umuntu akakubona akamenya ko wambaga ke cyane aya wahiye mu nyuguti zanditswe mu cyapa ah utangiye bya bintu byawe uburetse se mu nyuguti zanditswe mu cyapa kuva kuri A kugera kuri Z ukurikije taye yawe waburiye nyuguti ahesha naba ni nka cya waye kuko nicyo gihagaze gitye ni nka waye gutye waburiya sha naba ndi yayi bisaze sugura bona naba gutye kuditeye eh wowe rabo bashaka kana oye nese naba ne nabi ya igiti yayibyibushye hejuru ubyibushye nkinza ni wamwe usuka kabyense na mutwe naba mfite uko naba ne kose ura ni umutwe ahandi ni igiti Urano umutwe mani karaka boroka Nese ya na mutwe ifite Isubireho basi Gerageza Hindura basi sinatera nkaba Hindura inyuguti Sinatera nkaba Reka kwikaka nkwibutse reba Sinatera nka B Kuva kuri A kugera kuri Z hitamo inyuguti nziza Utenye nkayo Eh Umite mbaba Wacyato na leta nguhita baba Yeah Hello, Espagne irayegukanye ariko muri Fortbet. Gahunda irakomeje. Komera Steven. Muraho neza Irene. Amahoro. Amahoro masi. Bimeze bite rero muri Fortbet. Fortbet imeze neza ni nk'ibisanzwe ariko mbere na mbere dushaka kugwa felicitation kuri Shwadir watanze kuri finale. Abasaza barambiye ngo ngahubwo se bazagusangeye kamipfukire
ari menshi yeshwadiru baje baje guhemba ngo kagashwadiru wabaye kuri finale kari sawa cyane kari trebie barariye barishimye arakubwiye ariko hanga kunyumva abanyumvishe bose babonye amafaranga akonabwiye yesi nubwo nyine narabwiye na Espagne iragitwara wanga kunyumva nuko nari umufana wa Espagne nyine suzi yuko amatwa ari mu rupfa tumba se nugafane nge ndabanza nkananiza imipira nkava mu bufana nkabona ikipe imeze neza kibazo cyacu ari giye tuvangamo n'ubufana rero muri betting man kandi niho bipfira irene niho bipfiye niho byapfuye ako by the way kari akari kanu keza cyane abafana barishimye abakunzi ba Fortebet barambye ati kabisa sante ngahubwo n'ubutamani ngo nuza Premier League zigiye gutangira ama champion agiye gutangira ngo buri weekend ujye ubatama kanu babonye ngo ugire ikironda yewe ujye umbaza neza ehe ndago kupita show deal za fresh nange ngufitera cyane ndagufite pe yego bimeze bite rero Rene bimeze neza cyane abantu benshi basigaye bibaza ese ko championa zarangiye ese ko yero yarangiye ese ubu ngubu hari ikintu cyo kubettinga muri Fortebet nge nkababwira ni Fortebet byo kubettinga biracyuzuye cyane yego Champions League Europa League hari qualification zazo barimo barashaka itike kugira ngo bazazigemo iyo yose iyo mikino yose irahari n'ubu ngubu tuvuganira hari hari Olympique imikino olimpiki ijya iri gutanya mu Faransa ubu ngubu nayo iyo yose imikino nayo irahari ubuse niki kintu kidahari kwere nono championa ya nuzo yo muri Belgique Pro League Pro League nuza Pro Challenger igiye gutangira nayo ubwayo muri Belgium nayo championa izatangira muri weekend so urumva rero ibyo ku bettinga byo birahari kandi na championa nazo ubwazo nazo ziri hafi nawo promosiyo bamenyereye promosiyo bamenyereye byo nibisanzwe kwa gatatu tuzaba turi gikondo majerwa hari akuri nuza dufite shop ari hafi ya gikondo majerwa kuri zira expo ground hafi ari guhera saa 8 kugera saa 11 ku cyumweru rero abakunzi bacu ba Gisenyi la Bamba aho wita Gisenyi la Bamba bahazi barahazi nibihabera bahazi barabizi ewana hari ya tuzahatwika hake yego guhera saa 8 kugera saa 11 n'ubundi n'ubusanzwe nago tujya dutengwa abakunzi bacu rene barabizi cyane nibutsa ko promotion ya Ford beti birimo ibihembo bitandukanye ushobora gutombora byinshi birimo imipira kugeza no kuri telefone yitwa maso y'inyana maso y'inyana iriya telefone ubundi niyo ya danje none akaba arimo ekuteri urumva zazindi zigenda zikugenda wumva nuzi ikiganiro cya MIE utari gusakuriza abantu mana turi abasirimu wanjye turi abasirimu nako ibintu byo kugenda ufite telefone rwa ya MIE mpa ugomba kuyumva neza bro na headsets zimeze neza Fortebet ya kugeneye ibyo byose urabisangaye ni mu bihembo byacu kwa gatatu no ku cyumweru kwa gatatu tugahurira gikondo ubundi ku cyumweru tugahurira gisenyi guya saa 8 kugera saa 11 irene